Amafaranga, yaba uri umugabo, yaba uri umugore, ukwiriye kuguma muri position wari urimo, ukwiriye kuguma mu rukundo mwari mufite mu rugo. Nimba wakundaga umugore wawe, ukakomeza ukamukunda. Nimba umugore wawe yakubahaga, akagukunda, akakomeza akagukunda. Ntabwo bikwiriye yuko rero umugore yabona amafaranga agahita yumva ko umugabo wiwe ari munsi yiwe. Nta nubwo bikwiriye yuko umugabo yabona amafaranga agahita yumva yuko umugore ari munsi y'ibirenge byiwe. Wa mugore washatse ukunda, wa mugore washatse ubona ari mwiza, ukwiriye gukomeza ukamubonamo bwa bwiza yari afite, ukwiriye gukomeza ukamubonamo bwa bwitonzi yari afite. Hari igihe bitangira ugasanga nimba umugabo yabonye amafaranga, ugasanga atangije intonganya mu rugo, arashaka urwitwazo, aratashye. Nimba yatahaga wenda abwira umugore we neza, akataha amusuhuza, ugasanga atangiye kujya ataha amushota imigeri.